nongiye kubasuhuza ndabifuriza ibihe byiza mbaye ikaze umwanya w'igikoni umwanya wo kwiga guteka uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wakora cyangwa se wateka burete zo muri soya abo duherukana mu kiganiro cyashize wabonye uburyo bategura amata ya soya tubona uko dutegura tofu uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uko wakora burete ya soya kugira ngo ugere kuri ibi ngibi biza kuduha burete nk'uko mubibona ubona ko ibi ngibi ni bikatsi byaguye muri soya Soya urayitumbika yamara gutumbama yitumbika nibura amasaha 8 igomba kuba yonye hanyuma yamara gutumbama ukayisekura cyangwa se ukayisya n'akamashini warangiza ukayimenena hagasigara ibi bikatsi bikatsi rero kuri soya ntabwo babishukunya ahubwo nabyo turabyifashisha kugira ngo dukore tofu ya soya kuno tubigenze rero turafata ibi bikatsi dufite amagi dufite Puwavuro nabanje kuzikata dufite igitunguru cy'umutuku dufite ifarini n'umunyu ndetse dufite n'agafuka tangawizi nibutsa ko ibi ngibi ni iby'ibanze umuntu ashobora kwibonera ariko hari abakunda ibindi birungo byose washyira nko muri burete y'inyama ushobora kubikoresha uri gutegura burete ya soya nyuma tugiye gutangira rero dukore uruvange ruza kuduha za burete Urabanza ushyiremo amagi nareshije abiri uvange ya amagi yacu ndetse na ya nyama ya soya Tugashyiramo cya gitunguru cy'umutuku twakasemo duto duto kugira ngo bitworohere kuza karaga ya burete turashyiramo na puwavuro aha urashyiramo umunyu birahagije ushyiremo ka gafu ka tangawizi tangawizi ni ikirungo cyiza mu bijyanye no guteka inyama n'ibindi biribwa ushyiramo gakeya kaza gutanga impumuro urangiza ushyiremo agafarini akamaro k'ifarini tugiye gushyiramo ni ukugira ngo zize gufatanya zishwanyagurike niyo mpamvu rero dushyiramo ifarini nkeya ntabwo dushyiramo ifarini nyinshi rwa ruvange rwacu tukavanga yitonze kumva ko hatangiye kuzamo agahumuro y'ibi birungo dushyizemo kaza no gukoresha noneho intoki n'uruvanga bise bitari buze gukaragika wongeramo agafarini ugenda ushyiramo agafarini bitewe n'uburyo uri kumva burete yawe iri buze gukaragika cyangwa se iri buze gufata mbibutse ko rero pate iyo ari yo yose ugiye gutegura yaba ari yo gutegura ibidiya yaba ari yo gutegura amandazi y'isambusa ni byiza ko iyi ponda ikanoga iyi ponda rwose igihe kinini kugira ngo itaza kunywa amavuta cyangwa se usange kuyiteka byakunaniye iyi ponda umwanya munini ikivanga yacu yamaze kunoga ikurikiyeho ni uko tugiye kuzinga za burete zo muri soya kuzinga rero n'ubundi ni ibintu byoroshye ni ukugenda fata urugero rwa burete wifuza uko iza kuba ingana ukayiponda gutya mu ntoki warangiza ugakaraga urabona ko irakaraze ukomeza n'izindi
rwose soya ni ifunguro ryiza, ni igihingwa cyiza ushobora gukuramo ibintu byinshi bitandukanye. Mwabonye ko nta kintu na kimwe nigeze njugunya twakuye muri za soya. Zuzuye agakombe kamwe konyine niko twateguwe, navuga ko ari inusu. Urabona ko rero bureti zacu zamaze kuboneka, igikurikiraho ni ukujya kuziteka hariho mu gikoni. Fatishije umuriro, washyizeho isafuriya, ushyiramo amavuta, urayacanira arashya, hanyuma uragenda urandikamo za burete zifunze nta n'imwe ijya hejuru y'indi. Uko ubona ari kubigenza witonda kandi kugira ngo udashya, utegereze ukaza guhindura. Witonze ukagenda uhindura uruhande rumwe rwo hejuru rukajya hasi, witonze rwose ugategereza za bureti zacu ziri buze gutungana. Soya ukaziteka igihe kinini kugeza igihe ubona zihinduye ibara, na cyane ko mwamwibuka ko soya twakoresheje ibikasi byayo ntabwo byari bitetse, byari bibisi. Niyo mpamvu rero ugomba gutegereza igihe kinini nka kwa kundi twatetse burete zo mu myumbati, niko ubigenza n'ubundi. Urakomeza ugahindura kugeza igihe ubonye burete yacu ihinduriye ibara. Nk'uko mubibona yahinduye ibara, ntabwo ari uko yasaga tujya kuyiteka. Nikikwereka rero ko burete zacu zamaze gushya, nako ni burete zo muri soya. Tugiye rero kuzarura. Burete zisa neza, zisa neza cyane rwose. Iyo tumaze rero gukaranga burete za soya, tumaze kuzitunganya neza twazaruye, dukurikizaho kumva uko zimeze no kureba uko zisamo imbere. Ni rwose harimo akahumuro ka soya, agahumuro ka ya magi twashyizemo. Mundo que vive mesmo. Ndabashimiye cyane rero mwese twabanye kuri uyu munsi, ndabashimiye mwese twabanye mu gutegura izi burete za soya. Kanizere ko tuzasubira mu kiganiro cy'ubutaha. Nitwa Isabelle Dusengimana, bihe byiza.